Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Mana uhimbazwe ushyirwe hejuru, ineza yawe twarayibonye, wakoze imirimo Mana. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Mana we, wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Umuntu wese uri kumva kino gitaramo udukurikiye nahabwa umugisha. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza Mana we, wanyeretse ineza igihe nari ndwaye, wanyeretse ineza igihe byari bikomeye, wanyeretse ineza ihambaye. Wanyeretse ineza, ineza, wanyeretse ineza ihambaye. Himbazwe Kristo. Kakubwira abantu bose bari mu bibazo bihangane, ndashaka kubwira abantu bose bari mu gahinda nibakomere. Ndashaka kubwira abantu bose bari mu makuba bihangane. Mana uhimbazwe uhereze umugisha umuntu wese ukurikiye kino gitaramo, kandi abakomerewe ubahe kwihangana kandi ubasubize mu izina rya Yesu. Azareba isi nshasha itarimo ibibazo, azarema isi nshasha itarimo amakuba, azarema isi nshasha itarimo agahinda, azarema isi nshasha itarimo ubushomeri. Umwami wacu azayirema itarimo ibitugoye, azarema. Haleluya. Mwami wanje nahimbazwe, azarema isi nshasha itarimo agahinda. Uwiteka azavunagura imiheto, azavanaho intambara mu gihugu. Uwiteka azavunagura imiheto, azakuraho intambara mu gihugu, azakuraho intambara n'ibikurwanya, azakuraho intambara n'ibiguhiga, ibiguhiga byose ntibizakubona, ibiguhiga byose ntibizakubona, ibiguhiga byose ntibizakubona, ibiguhiga byose ntibizakubona, ibiguhiga byose ntibizakubona. Uzagenda wemye, utambuke wemye, ibiguhiga byose ntibizakubona. Uzagenda wemye, utambuke wemye, ibiguhiga byose ntibizakubona. Uzagenda wemye, utambuke wemye, ibiguhiga byose ntibizakubona. Haleluya. Mana we, Mana we, Mana we. Himbazwe cyane ushyirwe hejuru mu izina rya Yesu, ibiguhiga. Byose ntibizakubona, uri umunyamugisha wowe. Uwiteka uhimbazwe, ushyirwe hejuru, kuko uri umwami w'amahoro, uri Imana y'imbaraga n'icyubahiro, urakomeye kandi urahambaye. Imana ikomeye Azarema isi nshasha itarimo ibibazo, azarema isi nshasha itarimo agahinda, azarema isi nshasha umwami itarimo kubabara, azarema isi nshasha itarimo kubabara. Babuze urubyaro mwihangane, hariho isi tuzataha. Mfite agahinda nimukomere, hariho isi nshasha tuzataha. Amafaranga mwabuze nimuhumure, hariho isi nshasha twebwe tuzataha. Iwacu sino mw'isi, iwacu sino mw'isi, tuyiraramo tukayirirwamo, ariko iwacu saha sino mw'isi, tuyiraramo tukayirirwamo, ariko iwacu saha sino mw'isi, tuyiririramo tukayiriramo, ariko iwacu saha sino mw'isi, tuyivunikiramo tukayibabariramo, ariko iwacu saha sino mw'isi. Abantu bararushye baraburara, ariko iwacu saha sino mw'isi, azarema isi nshasha itarimo ibibazo, azarema isi nshasha. Ariko Mana we, isi nshasha uzayireme, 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 uzayireme. Turananiwe Mana, agahinda ni kose, ibibazo ni byinshi, ariko uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'icyubahiro, urahambaye uwo kwizerwa. Reka nongere mbwire abantu bababaye, abari mu bibazo, abakomerewe, abo bitoroheye, nimuhumure. Utwo dutaci rero mbangutse turanyica. Mana yanje, Mana yanje, rengera abarwaye, kiza abarwayi, kiza abarwayi, kiza abarwayi. Mu izina rya Yesu ndatuye ngo umuntu urwaye ntakire, ufite ibibazo nibishire, urembejwe n'ingorane zishire, ufite agahinda nigashire, ufite uburibwe nibushire. Mu izina rya Yesu natuye ubuzima, ufite ubushomeri burangire. Azarema, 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 azarema itarimo ibibazo. Haleluya!